Shalom, shalom. Ndabasuhuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo aho muherereye hose ubuntu n'amahoro bye bibane namwe no mugisha utagira ukusa iteka ryose kubona umwanya wo gusabana namwe biciye mu butumwa bwiza. Intego ni ukugira ngo tumurikirwe, tubone, duhishurirwe, dusobanukirwe, twaguke, tubone, twumve, tujijuke. Kuki tubikeneye rero? Kuko umuntu abaho ubuzima bwuzuye mu mwuzuro wabwo, uburyohe bw'ubuzima bushingiye mu kumenya ukuri. Kubihirwa mu buzima bushingiye mu kinyoma. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu amenya ukuri ahura n'ubuzima, aryoherwa n'ubuzima. Hari uburyohe buza mu buzima bwe bushingiye kumenya ukuri. Hari ibintu utazigera ubaho, of course, umenya ko binabaho kuko utamenya ukuri. Ukuri kukwinjiza mu buzima bw'umwihariko buryoshye butandukanye n'ubwuzi muri rusange. Ubuzima abantu bavuga muri rusange ukagira ngo kuko buratangaje, ariko nta gitangaza kiri mu cyo muri ubwo buzima ahubwo kenshi burema ibyifuzo mu bantu, ibyifuzo. Umuntu azanyurwa ryara, azaruhuka ryara, azumva ashyitse ryara, azumva ashyitse ameze neza gute. Donc ukuri kutuzanira satisfaction, hari ukunyurwa ko ku rwego rwo hejuru, kuko kuduhishurira Kristo kunaduhishurira abo turi bo. Bumwe mu byifuzo bidasanzwe, burya ikintu cya mbere burya abantu baba birukankaho si no kwirukanka inyuma y'ibintu n'ibyifuzo, baba bashaka guhura nabo ubwabo. Kimwe mu bintu bigufasha nuko iyo uhuye nawe ubwawe uhita uvumbura ko ibintu nirukankagaho kumbe ni njye wishakaga. Nawe iyo wibonye utangira ubundi buzima n'urundi rugendo rutandukanye na mbere. Ariko kandi ni gute wibona? Wibona iyo ubonye Kristo. Iyo ubonye Kristo by'ukuri, bitari ibya Kristo, Kristo Yesu, Yesu nk'uko benshi babivuga, ya si cyo ndi kuvuga. Iyo ubonye Kristo nk'aho ari ishusho yawe, iyo ubonye Kristo nk'aho ari sample yawe, iyo ubonye Kristo ukabona ko ari yo shusho ukwiye kubona. Donc Yesu Kristo avuze wowe, ni ukuvuga ngo yaravuze ngo uwiyunze n'umwami ahinduka umwuka umwe nawe. Intego y'Imana kwari ukutwereka indi miroir. Yesu Kristo yahindutse indorerwamo twireberamo kugira ngo twimenye. Muri make, iyo umurebye ukwiye kwibona. Iyo umurebye, iyo wibonye umurebye, nibwo uba uhuye nawe. Ku ruhande rumwe ushaka kubyita guhura nawe, ariko guhura nawe niba koko warahuye na Kristo, dore ikintu kikubaho: uhura nawe nanone. You know, so ni ukuvuga ngo guhura na Kristo biguhesha guhura nawe, aho nibwo uba uhuye n'ubuzima. Ubuzima ntabwo ari ibintu n'umuntu. Ubuzima agare ikindi n'umuntu. Iyo uhuye na Kristo uhuye n'ubuzima, kandi iyo uhuye na Kristo uhuye nawe. Iyo uhuye nawe nibwo uvumbura ko inyota n'inzara y'ibintu byinshi wajyaga wirukaho somehow ibintu bihindutse mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, ibintu bihita biguhindukira ukavuga buretse gake, iki kiri kumbaho ni igiki. Hari ukunyurwa kudasanzwe kukuzaho kuko uhuye nawe, cyangwa se uhuye nawe
Kristo Yesu ari we uhishuru uriwe muri macyo we nawe mu rumwe ndagira ngo icyo kintu rwose ukimenye harukuzura umwuzuro w'ubuzima nushaka kuboneka hanze y'ukuri. Again igihe yavugaga muzamenya ukuri ukuri kuba bature yavugaga ko ububata bwinshi abantu babamo bushingiye ko batamenye ukuri kandi ukuri ni Kristo kandi Kristo nawe mu rumwe muri make uzahora mu bubata iteka bw'uburyo bumwe cyangwa se ubundi kubera kutaritahura utarivumbura utarimenya uriwe. Iyo uhuye nawe umenya ko hari ikintu kikubaho iyo mpinduka idasanzwe ikubaho iturutse mu kuba wahuye nawe ihita gutangaza uratangara cyane kuvuga kumbe nuko nasaga nuko ndi kandi ukuri by'ukuri uzavumbura ko Imana igukunda bivuga ngo again nimvuga ngo kuhura nawe uba wahuye na Kristo guhura na Kristo no guhura n'Imana guhura n'Imana rero no guhura na byose ni uhuye n'itangiro ugahura n'iherezo ugahura ne Imana ni byose mbega hari ukunyurwa hari ikikubaho muri make hari ikikubaho hari ikikubaho niyo mpamvu ngo usengera ngo amaso yawe ahumuke uhure nawe uhure na Kristo se uhure na Data. Imana ishimwe cyane. Yohani 9 umurongo wa 33 arabasubiza ati iri ni ishyano ko mutazi aho yaturutse kandi ari we wampumuye. Uyu mugabo wari impumyi yatangajwe no kumva abafarisayo n'aba bagabo babaga mu isinagogi bavuga ngo ntabwo bazi aho Yesu yaturutse. Arabwatse ni gute kandi yampumuye kubera iki yampumuye yakoresheje ijambo kandi yampumuye nuko nabwo guhumuka cyari ikintu gisanzwe. You know reka ngusomere umurongo ukurikiraho mu 31 uravuga ngo tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha rikona uyu mugabo ari kuyubaha agakora ibyo ishaka uwo ni we yumva. Ubwo uyu ni wa mugabo wavuga ko wari mu myatangirega kubabwiriza kubera ko urabona iyo uhumutse utangira kubona ibintu bitandukanye nuko abandi babibona wibuka bobo bari bagihumye kubw'ibyo amabara yabonaga bo ntibayabonaga. Iyo uhumutse amaso utangira kubona amabara utabonaga mbere ariko iyo abantu bakiri bo mu buhumyi ntabwo babona amabara nkayubona. Uri kubibona icyo kintu uracyumvishije so arababwira ati iri ni ishyano ko mutazi aho yaturutse kandi ari wamumuye agiye gutanga impamvu ze zituma avuga ati ibi bintu ntibishoboka ni n'ishyano. Umunongo wa 31 niho twari dusomye reka nsubiremo ngo tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha. Urumva nibuke bari bavuze ngo umugabo ni umuki ni umunyabyaha shima Imana we ni umunyabyaha aravuga wait Imana mwatwigishije kwitumva iki umunyabyaha tuzi yuko Imana itumva umunyabyaha. By the way ibi bintu si byo Imana n'umunyabyaha iramwumva handitse ko Imana yakunze abari mu isi cyane bakiri abanyabyaha nibwo yabakunze biravuga ngo tukiri abanyabyaha nibwo Imana yadukunze so suko Imana itabumva rwose ibyo ni ukwibeshya cyane. N'ubu bumva uyu munsi yarahishuriye kuba ari umukiranutsi cyangwa yarakijijwe amenye ko na mbere y'uko akizwa burya Imana yaramwumvaga kandi yaramukundaga ahubwo yari ari mu bujiji n'ubuhumyi. So kubw'ibyo rero iyi yari imyigishirize y'abafarisayo ntabwo wari kubabwira igitekerezo cy'Imana gusa ahereye ku byo bigishaga kugira ngo abereke abaprove ingingo abereke ikintu gikomeye tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha aketso ari kuyubaha agakora ibyo ishaka uwo ni we yumva. Urumva ni muri urwo rwego again bisubiremo kuyubaha ni byiza gukora ibyo ishaka ni byiza ariko ibyo byose bikorwa humutse. None ushatse kuvuga kugi uhumye Imana itamukunda no Imana iramukunda ndetse no namwumva. Bartolomeo yari impumyi arataka aravuga mwami mumura nese ntabwo yamwumvishe kandi ubuhumyi buhagarariye umwijima reka mvuge kuba umunyabyaha. You see none niba ari ibyo ntabwo Bartolomeo yari kumutega amatwi
yuno yashaka guhumuka naho ashaka kubona nese utekereza ko Imana y'urukundo idashaka gukura umunyabyaha mu isi y'ibyaha ikamushyira mu isi y'ukiranuka y'ubukiranutse hari ibintu wumva nyine ukumva uratangaye ko abantu batekereza Imana ni ikibazo pe Imana mpahano njye banumva ari iyi Imana ni nayo mpamvu abantu bafite ibintu nk'igihumbi bavuga ku Imana byose ukaba wakwifata ku muntu irici gakiza ihabamwe ikima abandi ituma bamwe bariri gatuma abandi baseka what oh my god kubera iki abantu benterprese nabi buri byanditswe byose abantu batanze wrong interpretation donc habaye gusobanura nabi ibintu ko Imana bayumva na ibyo rero bibitseho gucece nabyo bibageraho nabyo bibageraho ingaruka ariko bo nibazi ko ibibageraho ingaruka ari ibyo ari imyizerere n'imyemerere bafite kuma tuzi yuko Imana itumva abanyabyaha ariko uyubaga kora ibyishaka uwo niwe yumva you see nk'ubu birasona neza ko niwumva se Imana no uyu mugabo ari gusubira mu ngisho z'abafarisayo ese bivuze ko Imana idashaka umukiranutsi of course ishaka abakiranutsi of course ishaka aba ariko ntabwo ari byo kuba ngo niyumva abanyabyaha none abitwa abakiranutsi uyu munsi none bose bahoze ari iki ari abanyabyaha abo banyabyaha se urumva itarabumvishije ntiyabumvaga ntiyabafashije ntiyabarinze nese yabarinze kuko bari abantu beza nawe hagarara ubihamye wowe ubwawe uri kunyumva uteza ko ubwiza bwawe n'ubutungane bwawe nubwo bwatumye Imana ibana nawe kuva wavuka mu nda ya mama wawe cyangwa yakumenye utarana kurema come on biravuga ngo Dawidi yaramavuga ati ibintu bijyanye n'Imana ngiye byarandeze ati tekereza ko nashyira uburiri bwanjye ko zimibiriyo nagira ngo ndajya hehe hose rahari haranditse ngo urangusa imbere n'inyuma ngo kumenye ngo kuboko kwawe kandi ukugeza ngo kumenye ibikomeye gutyo ngo biranseka biruta ubwenge bwanjye ezi ushatse kuvuga rero ko Imana itumva abanyabyaha ni ukwibeshya cyane ariko ibi nibyo byari ingisho z'abafarisayo nawe nibyo yari yarigishijwe kuri we icya kabiri ari kuyubaha agakora ibyo ishaka okay gukora ibyo ishaka Imana ni ibihese izi n'uyu munsi gukora ibyo ishaka ni iki hanyuma se niba ubizi kuko abantu benshi bakunda ko okay nacyo reka nkubaze wowe ukora ibyo ishaka ushaka kumbwira ngo ndagerageza nahise irandise hano ngo ugerageza gukora ibyo ishaka cyangwa ukora ibyo ishaka meaning 100% cyangwa 0% wabyujuje 100% cyangwa byapfuye 100% Yakobo 1:10 wishe itegeko rimwe abayishe yose. Izi ikibazo cy'abantu n'ubujije. So anyways, ibi ni kwa abafarisayo bigishaga ubwo ni kuvuga ko n'uyu munsi arizo nyigisho twigisha aho kugira ngo twerekane Yesu uko ari n'uko ameze dufite imyumvire n'uyu mugabo ari gukotinga abafarisayo. Niko babigishaga ariko nacyo abikoresha ashaka kubumvisha ikintu kuko bakomeje kuvuga ko Yesu ari umunyabyaha. Okay, aravuga ati tuzi uko Imana itumva abanyabyaha. Ari kuyubaha agakora ibyo ishaka uwo ni we yumva right okay ati byo si byo but nko mu mitima yabo bati kamema ameze akoze ingingo byo birumvikana okay 32 uhereye kera kose ibyo byo nabo bari babize ni hari haboneka umuntu wahumuye wavutse ari impumyi icyari kuvuga cyo n'ukuri nibwo bwa mbere uhereye kera kose uzi ibintu ari kwerekana kuko bari bavuze ngo bo nabigishwa ba Mose ngo tuzi yuko Imana yavuganye na Mose okay Mose yahumuye impumyi rekada Aburahamu yahumuye impumyi rekada Eliya yahumuye impumyi rekada nese nta zari zihari icyo gihe you know nukubera ko iki gitangaza cyo guhumura impumyi cyari kirenze guhumura impumyi nayo mpamvu nta wigeze agikora kuva kera mu isomo rya kera kubera ko cyari kizigamiwe gusa ko kizakorwa na Kristo Yesu nk'igihamya cy'uko yaje guhumura impumyi z'abari mu isi ubuhumyi bwacu yaje kubukuraho
niyo mpamvu cyazigamiwe Mesiya wenyine kugira ngo nahumure imumye bibanze bifataka bafata kanya babitekezo bati ibi bintu ko tutarabibona ni gute tutabizi ni nako ibi bintu ko tutarabibona uyu yaba ari Mesiya ofete ni icyo yarani mababwira ko ari Mesiya wenyine wakora ibyo bintu. Shalom shalom. Yarahumutse ubu ndabona.